Wabonye ya mafirigo, ubona ya mapasi N'isafuriya, chéri. Dore kuri ba bandi bafite inganda bashaka gutekera ibigo, yaba iby'amashuri cyangwa inganda zitandukanye, hari ibisafuriya bitandukanye, yaba ibiteka toni cyangwa ibiro 500, yaba ibishyimbo cyangwa umuceri, kuri ba bagabo bashaka kungana nanjye. Chéri, mbwira n'aba bagore b'abasirikare, mbwira n'aba bagore b'abasirikare ba Minadefu. Ba badamu bashaka kugira ikibuno gisobanutse, ntabwo burya wagira igisobanuro gisobanutse waraye ahantu habi. Ngwino nkwereke muri Shuma Shop, urahasanga amasume, amarido, amakuvurori, yaba amabara yose ushaka. Ni muri Shama Shop, uri ku muhanda gatoya muri City Plaza, ku muryango wa mbere. Ndaje ngubwira nimero wahamagara. Chéri, chéri, kuva nkubwire, n'aba bagore b'abapolisi nabo barabikeneye. Kuri ba bagore ba nyiricyubahiro bacu mwajyaga murya ntimusigaze, igisubizo cyanyu n'impamvu mutasigazaga nari narayimenye. Mwari mwarabuze bya bisorori bishyushya kugira ngo nimugoroba ufate umugabo kugira ngo akunde akuze. Wa Munyamerika hajya yuriraga indege abwira abantu bose ngo bajye muri Amerika ngo gushopinga, ngo ibyo, ngo ibisorori, ngo ibikoresho byo mu nzu byose na za nzu za kijyambere twubaka, ya mataje ariya yose bari kubaka. Chéri, wabwiye na wa Munyamerika ko azaza hano muri Shama Shop? Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, namwe abanyamahanga, Abasuwisi, Abayapani cyangwa Abashinwa, Shama Shop yakuzaniye ibikoresho wajyaga ujya Dubayi kuzana, yaba ku macuisinière, y'amafuru ashyushya inkoko y'inkwavu, y'amafuru ateka kuri cuisinière ari nako ushyushya umugati, y'amasafuriya. Umwana ari kugira ngo umwana arushe, ariko chéri, utamaze nkubwira, mu Rwanda naho bishaka ngo tubabwire, harya dufite uturere tungahe? Dufite uturere. Ngaho reka tubyihorere, tubwire Abanyakigali bonyine. Abanyakigali. Abantu nk'abadamu batwite, abadamu batwite. Kuri ba badamu. Bari mu gihugu cy'u Rwanda. Abadamu batwite mushaka kurera ibibondo kugira ngo bizasobanuke ari bo bayobozi b'ejo hazaza, naje mbarangira ibanga. N'ibihugu duturanye, Uburundi, Kenya, Tanzania, abadamu batwite rero, nanjye reka mbabwire, umugabo wanjye yavugaga, nanjye ndababwira ngo aha muri Shema Shop niho dukura ibyiza bizaturerera ejo hazaza. Mariya mugeni. Reka ngusinyire sheke. Sinyira sheke. Reka ngusinyire sheke. Urabona ukuntu abantu Nagutegereje. Sinyira sheke hano, sinyira sheke. Reka ngusinyire sheke. Ari hehe tumwe sheke? Ndashaka umuntu wishyuza amafaranga mu ntoki n'agaciro.